Ikizere naho musanyamatsiko yacu uyu munsi tugiye kuganira ku bushakashatsi bugendanye na n'umunyarwanda wawukoze. Ndabona hano imbere mfite iki ni icyemezo cyemera ko ubwo ari ubushakashatsi bwe, nta wundi bwakwitirirwa. Uwo niko bisanzwe André Gromyko, uzwi cyane mu bintu bigendanye n'imodoka, akoze ubushakashatsi bwo kubasha gushyira feri y'imodoka y'umwuka mu modoka zisanzwe. Reka tumwakire tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Ubu bushakashatsi buhagaze bute? Duhe ishusho y'ubwo bushakashatsi abantu babashe kumva uko bumeze. Ubwo bushakashatsi guhera mu mwaka w'2009 nakomeje kwitegereza ukuntu abana b'abantu n'ibintu byabo byangirika kubera yuko amakamyo yabuze feri. Ni ibintu biba henshi cyane. Tuvuge nk'ikintu cyoroshye ku muntu udukurikiye. Nk'iyo ufashe ijambo ngo kubura feri ugashyira muri Google, ubona agahomamunwa. Ni ibintu biteye ubwoba. Nubwo sinzi niba abantu bajya babibona ko ari ibintu byamaze abantu, yego, ndetse bikamara n'ibintu byabo. Muri uwo mwaka rero natangiye kwibaza uburyo ibyo bintu byahagarara, kandi ndavuga nti umuntu akomeze gushakashaka yabona igisubizo, kandi nako byagenze. Igisubizo kibonetse mu mwaka muri 2021, ubu ngubu ubu tuvugana n'igihe kinini. Ikindi nabivugaho ni uko burya ubwonko iyo ubuhaye umukoro burya buratekereza. Iyo myaka yose naje kubona yuko umuntu ashobora gukora uburyo yahagarika uburyo bwahagarika izo mpanuka, noneho bikajya bishyirwa mu modoka zaba iza hano mu gihugu cyangwa se n'izo hanze, bitewe n'uko n'abanyamahanga bashobora kuza guhaha ubwo bumenyi. None wabonye ni ngombwa kubishyira muri ziriya modoka ntoya, inini zo twari tumenyereye ko zigira feri z'umwuka, imodoka nto byari ngombwa? Imodoka ntoya nashyizemo ni nka kobaye. Kobaye sinzi ukuntu, ni nka kumwe umuntu ajya gukora urukingo noneho akarubanziriza ku mbeba kugira ngo amamiriritiro make cyane ateye imbeba, kubera ibigize organisme yayo ukuntu iteye. Niba umwe akijima kayo ari gatoya cyane, ushyiramo nyine agakingo gatoya kugira ngo umwijima udahita wangirika. Imodoka ntoya ntago ari zo ngamije kugira ngo nshyiremo feri, kuko ntago zo zikunda kubura feri cyane, ahubwo imodoka nini nizo zikenewe. Ubwo rero faze igice gikurikiyeho ni icyo kuvana mu mbeba noneho ngashyira mu ikamyo nini. Ubwo ngo kwa kundi nyine bavuga bati miriritiro imwe twateraga imbeba tugiye gutera, tugiye gushyira mu muntu tumutere santiritiro tuvuge ebyiri cyangwa eshatu. Wenda umuntu abyumvise ashobora guhita yibaza ati ni ubushakashatsi yego bugamije kurwanya izi mpanuka zatwegerwa by'umwihariko na feri, ariko se bikoze bute? Kuko tutari mu modoka bishobora kugorana, ariko usobanuriye nk'umuntu ukoze bute kugira ngo twumve itandukaniro ry'imodoka yari isanzwe n'ifite ako kantu kawe kandi kiyongera. Urakoze cyane. Nyinjira hano mbonye ikiganiro kijyana n'ibintu byerekeranye n'ibyapa n'ibintu byo mu muhanda. Yego. Ubundi ubushakashatsi bwanjye ntago buri bugarukira ku byerekeranye na feri ngoboka gusa ku makamyo cyangwa se ku modoka zitwara abantu n'ibintu, ahubwo n'ubushakashatsi bwagutse. Iyo urebye mu muhanda numvaga umuntu ari kuvuga ibintu, ariko njye uyu munsi nza kubivugaho kuko ni umuzingo munini. Umuzingo mu muhanda ni mu bintu byateza impanuka, nuko imihanda iteye, nuko ibyapa biteye, nuko hamwe bibura, nuko hamwe ari byinshi bidafite akamaro, bimwe ugasanga biracuritse, ibindi biracuroka. Ni ibintu byinshi cyane, ariko uyu munsi reka tuvuge akantu kanini nako kandi kanini. Iki kibazo ukuntu nakibonye ni ikintu sinabyita ngo iki ni ikintu kiri cyagutse, ni ikintu cyagutse mu buryo bwo kugira ngo kizafashe nyine abantu guhagarika izo mpanuka cyangwa se gufasha abantu kugira ngo ibyo bintu ntibizongere. Kandi nta nubwo ari imodoka zitwara imizigo gusa, ni n'imodoka zitwara n'abantu, kuko n'abantu mujya mwumva ngo
twiyite kwasteri kwasteri uje kubona ukabona kwasteri yo mu mwaka wa 2000 na kangahe ejo bundi nayo yaguye ejo bundi kuri piage yaguye kwasteri kandi ari cyane ese zifasha abantu gute iyo mikorere yayo bwana cyubahiro mukanya yavuze ibintu byerekeranye n'umwuka kuko wundi feri mu busanzwe bitikoreshwa n'ibintu bitandukanye ariko iyo nkoresha ninjiye mu kibazo mbajije ikoresha amavuta n'umwuka icyarimo mu ndimi z'amahanga ikoresha système pneumatique pneumatique n'umva pneumo no kubana bijyana n'umwuka ariko ikoresha ne systeme abenshi bakunze kwita ngo ni hydraulique ariko hydraulique ni ibintu bitagikoreshwa kuko birimo hydro amazi byatangiye kera birimo amazi ariko ubu ngo systeme igizwe ni gukoresha oleolique oleolique n'uvuga ngo harimo amavuta iyo uko kubihuza iyo combinaison niyo ishobora gutuma ihaba ikintu gushaka indimi z'ikinyarwanda kuzamura cyane gufata kwa feri uko bikora ni gute rero nabonye hariho n'amashusho ashobora kwisobanura hari n'ibintu bikoresha n'ibintu bitavuye mu mahanga hari vane tuvuge nk'abareba nko ku mashusho kira kintu cy'umuhondo n'umukara nicyo gifata nicyo gihagarika iriya pine amapine abiri cyabihagarika ariko bivuye ko imbere hari vane isanzwe vane imeze nk'imwe yo mu y'amazi no kuyikoraho gutya gusa umwuka ukagenda wagenda ugasunika amavuta wasunika amavuta agahita afata ari amapine ni ibintu none se iriya feri ushobora kuyifata ishobora gukora iyindi idahari imwisanzwe aha ni icyo ni icyiciro cyiza cyane mu by'ukuri ni feri y'ingoboka nayise feri y'ingoboka cyangwa se emergency break iriya feri ubundi icyo igamije uyu munsi nubwo ifite ibintu ishobora gukora byinshi igamije ko feri ya mbere y'ikirenge mbite gutyo kugira ngo abantu baze kubyumva neza cyangwa se iyo bita friend of service service break imwe ikora buri kanya friend of service ya buri kanya ya service nyine cyangwa se hagakurikiraho indi feri ku makamyo yitwa ngo feri ya iva kuri tuyo de chapuma ni uburyo baniga umwuka inyotsi noneho bayiniga ikagabanya umuvuduko bayita iyo ngiyo exhaust break ni fremoteri bakunda kwita fremoteri noneho hagakurikiraho ikintu bita feriyame abantu benshi bakunze kubyitiranya ngo ni feriyame mu buryo ukuri ntabwo yitwa feriyame yitwa frein de stationnement cyangwa se parking break iyo uvuze ngo feriyame hari izikoreshwa n'ibirenge kandi ari parking break hari izikoreshwa n'intoki n'ikirenge icyarimwe kandi bakabyita feriyame mu by'ukuri inyito nyayo ni frein de stationnement mu gifaransa cyangwa se mu cyongereza ni parking break izo eshatu zirarangira iyi modoka ijya kubura feri noneho iyo ya kane iyi ngiyi nakoze niyo icyo gihe ishobora guhagarika imodoka iki muri icyo gihe bitavanyeho ko bitewe n'ikintu umuntu yifuza uretse ko ntashaka kuzagikora buri gihe ishobora no kugenda ikoreshwa no mu buryo busanzwe ariko icyo gihe ingaruka ni izihe nuko iriya feri iramutse ikoze icyo gihe ntaho yabita neza isanzwe kuko yabisaza iyo ntabwo isaza kubera ko ikora rimwe mu gihe uyikeneye uri mu bihe bikomeye byo kugira ngo icyo gihe feri yabuze naho uramutse ugiye uyikoresha buri gihe n'ubundi ntacyo byaba bikemuye bwa busaze kwa kubura ngo umwuka kwa kubura feri ibyuma byasaza iriya izajya ihora nshya kugeza igihe bazayitabariza izindi feri zose zabuze none ukurikije kwifata ukuntu imeze kuri ya wenda bayidusubirizaho iriya foto urabona ko ari ikintu kinini gishobora kuba kinarenga ku ipine dizayini yacyo sawa cyangwa hari ibindi mu kikoraho urabaza ibibazo byiza cyane ibi ngibi kubera yuko nk'uko nabitangiye mbivuga iyi ni kobaye ni ikintu cyo muri laboratwari ni ikintu cyo guheraho kubera ko icya mbere njyewe ntabwo nari nishoboye kugira ngo ngure ikamyo ngure n'ibijyana nayo kubera ko birahenze cyane ariko biriya bintu muri kubona ku ikamyo ntabwo bizajya bigaragara
bizajya ntago bizajya birengaho ngo ubone bigaragara kuriya ni ibintu bizajya biba byinjiye mw'imbere sinzi kuna bibereye imbere mw'ipine nuko nuko kararaga cyambere na gapine gato ni kwivuatire niyo mpamvu modoka zisanzwe soho bizajya he ku modoka zisanzwe bitewe na wundi imodoka ifite ipine rimwe inyuma ntago ari ngombwa zizajya bijya ku modoka zifite amapine abiri urumva twavugaga amakamyo amakamyoneti amakwasiteri amapine abiri inyuma zitwara imizigo zigatwara n'abantu ariko ntibibuze yuko no ku modoka ntoya byajyaho ariko se ntago ariho bikenewe cyane none ukurikije uko uri kubikora agashya gahari gatandukanye n'izindi feri z'umwuka twari tumenyereye n'izi yego ikintu kidasanzwe nuko iyi feri kimwe nari maze kukivuga mu kanya icya mbere ni feri izabiri standby yiteguye kugoboka aho rukomeye icyo nicyo kintu cya mbere gikomeye icyo ibyo ngibyo bikayiha kuba idashira idasaza ibyuma ibintu byayo byose siri kuyayo byose bizajya bihora ari bishya ahubwo bigenzurwa kuko n'ubu ngubu ndateganya ko mu cyumweru gitaha nzayijyana muri control technique bakayireba kuko irafata kuruta feri zisanzwe none wenda nadia yinenge kubabaza nti none se kuri ubu ngubu iri hanze irimira koreshwa ushaka kuyikora kuyikoresha bihagaze bite kugeza uyu munsi yego murakoze cyane uyu munsi iri gukoreshwa ariko nibwo bwa mbere nyimuritse ubwo bwa mbere ntangiye kuyimurika ntago yari yatangira gukoreshwa mu buryo ku modoka zisanzwe kuko ndashaka ko sino kubishaka niko bimeze kuko hari amahame ya tekiniki yoroshye cyane kumva ko kuvuga ngo hari abantu bajya bambaza si ngo buriya ngo irafata ngo izafata ibyuma byo mu igenzura izerekana ko ifata cyane akaba ari yo faze ari cyo kintu cya mbere nshaka kubanza gukora kuko ntabwo wafata ikintu ngo utangire kugishyira mu modoka ako kanya kitari cyabanza kugenzurwa zishaka ko bakigenzura bakavuga bati iki kintu koko kirafata noneho nyuma ikajya ku ikamyo noneho iyo kamyo noneho tukanayigerageza tugashyiramo imizigo tugashyiramo ibyo aribyo byose nayo igafata gufata ni iki ni ukuvuga ngo nk'uko nabivuze kuri kobaye ibiriya byuma mubona bingana kuriya ni ukuvuga ngo iyo nimbikuba inshuro nkurikije imibare nakoze ku ikamyo bitewe n'uburemere bitewe n'aho ijya n'iki nabyo nimbikuba nk'uko ifata kuriya nabyo bizafata n'ibintu n'amahame rusange ya tekinike asanzwe ni ukuvuga ngo rero nonaha niyo nayishyira mu ikamyo nabyo yafata ariko ndagira ngo abantu babanze bayirebe ababisobanukiwe bavuga bati irafata noneho bizemezwe nyuma hari ikintu sinzi wenda homologation ukuntu nayivuga mu kinyarwanda ni nko kubireba bakabigenzura bakagira bati noneho ibi bintu aya makamyo aya makwasiteri izi modoka zose zidutwara abantu n'ibintu zizajya zijyamo feri y'ingoboka cyangwa se abantu bazajya babihitamo cyangwa se uko byagenda kose icyo nashaka kugira ngo nuzurishe ikibazo wari umbajije uyu munsi ntago iri gukora muri make nka feri y'ingoboka yatangwa ku bwinshi ntago urukingo rwa feri urukingo ntago rwari rwemezwa burundu ko ruzajya ruterwa imodoka mu gihe ruramutse rwemejwe ufite ubushobozi bungana iki buzahaza abafite ibyo binyabiziga bikenewe izi feri mu by'ukuri reka babwize ukuri njyewe nkanjye andregromico niko bisanzwe ntago iyi feri iri ku rwego rwanjye nk'ikintu nashyize ahagana navumwe nka research na découverte si byo ariko ndifuze ko mu bushobozi bwanjye mu by'ukuri ntabwo nishoboye nonaha kugira ngo mpite mvuga ngo abantu nimuze ngo ni ikintu nsaba yuko inzego zitandukanye zazamfashamo kuko njye ntabwo nabyishoboza ni ibintu navuga yuko nzafatanya n'abandi bantu nzafatanya n'igihugu kubera ko ni ibintu byagutse cyane kuko n'ubu ngubu
ushobora kuzaba uri mu Rwanda ukaje uvuga uti ngenda shaka ikamyo ariko kubera imisozi yacu kubera ibi nibi ABCD ndifuza yuko muzajya mwanshyiriramo feri y'ingoboka ye feri y'ingoboka tuvuge niba uyu munsi mu Rwanda tudakora amakamyo ariko ukaba uruganda rukora amakamyo rukaravuga ati tuje kugura tuje guhaha feri y'ingoboka mu Rwanda ari byo mbabwira nti ni ibintu byagutse mu buryo nabifatanya na n'inzego zitandukanye noneho bamara kuyihaha akajya avuga ati imodoka uzajya utumiza ushatse wabyo ushyiramo iyo frein ingoboka none igromiko twiye kubona wandikira umukuru w'igihugu kuri Twitter umusaba ko bagufasha hari ubufasha ugikeneye se ku buryo byajya mu bikorwa kuko urabona na design sinzi giye uko ndi kubibona na design nshobora kuvuga nti ko nduzi iri hanze cyane nubwo wambwiye ngo ishobora kuza biri imbere bimeze bite nibyo koko nibyo navugaga ngo ntago ngiyewe ndi ku rwego mu bushobozi bwanjye cyane cyane bw'ubukungu ubushobozi bwo mu mfuka ntago cyangwa se nubundi bushobozi nk'ubu ngubu urugero reka mbaye nk'urugero nk'ubu na iki cyangombwa nicyo ku nicyo ni uburenganzira mu by'ubwenge hano kuri muri RDB barakimpaye ariko nkene ntago kirinda abashobora kuyigana uyu munsi mu bindi bihugu kandi ibyo bisaba amafaranga menshi bisaba amafaranga mu madorari menshi ari nayo mpamvu mvuga ngo inkunga nasabye nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'ubundi iracyakenewe kora ko aho ndi nagaragaje yuko ibyo bintu bishoboka ariko bishobora gushyirwa ku rwego rukomeye rw'igihugu ku rwego rwo hejuru noneho bigatuma n'izo modoka zose bikaba ari ibintu byagutse kuko n'akazi urumva ni ibintu bizaba byagutse bizatanga n'akazi kenshi cyane kazi kenshi cyane k'abana b'abanyarwanda none utekereza ko abantu bazabyitabira hari abantu bavuga ati giye ikamyo yanjye kwasiteri yanjye nduba uko yavuye mu Rwanda niko nshaka kugumya imeze utekereza ko ibyo bintu bazabyumva kuza kubyumva nagiye ndi gukora ubushakashatsi nagiye mbaza ngenda mbaza abantu batandukanye barambwiye bati kuko ku modoka nini kugira ngo ufate ubwishingizi bw'uburyozwe bw'ibintu byose ibyo bita assurance touriste assurance touriste cyangwa se bakunze kuvuga ngo nomonium burya kugira ngo umuntu azishobore afate ubwo bwishingizi bw'iyo kamyo na amafaranga menshi cyane barambwiye bati iyo ikamyo yawe iguye ubu ufite ubwishingizi bwitwa ubw'uburyozwe bita assurance contretiere noneho bakakurihira ibyo abandi wangije ariko ikamye yawe ubwo biba birangiye yibaye declasse yivuye mu muhanda ubutashye barambwiye bati iyi nubishyira hagaragara ati nta kuntu tutabyitabira ni gute tutabyitabira eh baravuga ati ndabyizeye cyane n'ubu ngubu ni haramuka habajijwe tuvuge nk'abaturage nge nta kintu nzavuga wewe bazagaragaza ariko se ukurikije uko amakamera agenda mu muhanda ukurikije zino mu kwasteri ukurikije n'ibyapa byashyizweho na makamera n'iki urabona iyi feri ikenewe koko ikintu yego wazize ibintu biri tekinike ariko ndabivuga mu buryo abantu bari buze kumva cyane ibira bintu byose nubwo hari speed governor cyangwa se speed limiter kuko ndifuza kuzasobanura ibintu byinshi muri uyu mushinga speed limiter na speed governor kuko speed governor ntago ishobora kugabanya umuvuduko ahantu hamanuka none se kuko sinshaka kubagora cyane kumva ibintu bikomeye bya technique ariko ngiye kubabwira mu nyurabwenge tuvuge urabona uyu munsi ushobora kuzamuka igiti sibyo noneho nadiye nkamubwira nti nkajya ngenda mukurura ikoti kugira ngo atazamuka yiruka cyane sibyo ubwo speed governor ashobora kugavaninga nyine iyo speed yawe ariko mu gihe nadiye azaba ari kuva hejuru amanuka ese namukurura ikoti kandi hasi namukurura ikoti gute kandi we ahubwo uburemere bwe bwonyine
kwera nyine rukuruzisi agomba kumanuka bubuye ibyo inyurabwenge murayumva eh nubwo rero iriya nyine ni gavana mu gihe umuntu ari kwakserera mu gihe ari kongera umuvuduko none speed gavana ikamubwira iti gabanya akaruro gakina fere ariko se niba ikamye ipakiye amatoni 80 tukaba turi kumanuka iriya speed gavana yakumarira iki ko ari wowe noneho ugiye kuvuga uti reka ngiye bingabanya nubwo icyo ndashaka kugira ngo nkubwire yuko icyo gihe noneho ukeneye feri ingoboka ko nuramuka ubuze ukuntu umanutse imodoka imanutse bubuye ntago washobora kuyihagarika mu buryo ukoresheje biriya byuma icyo ni kimwe ikindi cyakabiri kamera nayo nibyo rwose zigomba kujya ahantu henshi ashoboka ariko niba umuntu ifericitse kamera yagufata igafata yuko wavudutse ariko se noneho bikagenda bite nyine ukamara abantu ndetse n'ibintu n'ubwo ibi uko byagenda kose hakenewe feri ngoboka ndabivuga gutya ndifuza ko abantu babizimbukiye abantu banandusha wenda ubumenyi bazazi babirebe ni ngombwa cyane aho ngaho urenze rwose kutubwira n'uburyo ukorana na police n'uburyo uzakorana nayo ariko hari abantu bari kwibaza iyo feri yifashe ninde tubifashe turabibona imodoka irahagarara iyo ngiyo ko ari umwuka ifata hehe bigenda bite ni kiriya cyuma kigenda kigata kibana amapine n'iki yego aho ngaho ni kiriya wenda tuzinjira muri mu ducogocogo tuyigize muri detaye noneho mubirebe cyangwa se n'abantu babirebe ariko ni kiriya cyuma ni n'uburyo bumwe hari mfite ferizi ngoboka zigera nko kurenye iriya niyo naboneye ubushobozi kandi bw'imyaka myinshi kubera ubukungu nyine umufuka utarimo ikintu gihagije gushaka amafaranga kumara imyaka myinshi kongera ugatangira gutyo ni n'ibintu usanga umuntu yibaza ati se amafaranga nayavanye hehe usanga iyo urebye ushatse gukora igiteranyo nubwo ntabyifuza kuko iyo ukoze igiteranyo umutwe ushobora guhita utekereza ibindi kuvuga uti yenda hari byinshi nashobora kuvanamo ariko buriya umuntu asiga ikintu kimwirukaho ariko buriya ikintu kikurimo nyine cyo kikurimo uyu munsi urifuza gukorana ute n'inzego zibishinzwe haba polisi haba yego zishinzwe umutekano wo mu muhanda kugira ngo ishyirwa bikorwa ribashe kugerwa gufasha abakora udushya murakoze cyane muvuze ku nzego z'umutekano wo mu muhanda turi kuvugana nyuma y'u Rwanda dufitanye gahunda irambuye ko ndetse no kuri Twitter twavuze bari bavuze bati uzatwegere narabegereye koko kandi turi gukorana neza na traffic police kugira ngo icyo kintu nabo bangire inama bambwire kuko umutekano w'umuhanda buriya turawukeneye twese ku buryo rero mu cyumweru gitaha dufitanye gahunda yuko nzabareba noneho tugatangira gahunda yo kureba kimwe buri kimwe cyose kijyana na biriya ese wenda mu gihe kiri imbere nibiramuka bitangiye gushyirwa mu bikorwa n'abantu batangiye kubona ko koko bikora utekereza ko bizaba ari bumwe mu buryo bwo kugura iyi serivisi cyangwa se bizakorwa bite uyifuza azageze kuyigura bizakora yemejwe bizagenda bite yego nibyo koko nibigeza icyo gihe nta nubwo numva ari igihe kinini kubera yuko imyaka yonyine maze guhera muri 2009 kugeza muri 2021 nta kintu uyu munsi gishobora kuntungura cyavuga ngo ntabwo byakwemera mu buryo nk'ubwo ngubwo ari nabyo navugaga nti ku rwego rwanjye yego nabikora nkanakora n'ibirenze biriya ariko njye niteguye gukorana n'inzego izo arizo zose muri uyu mushinga mu nzego zirebana n'ibyo nkora cyane cyane ko unababwiye ko umushinga wagutse mu buryo nawise Road Safety Initiative Project ni ibintu byagutse cyane
ari umuntu uvuze mu kanya ngo hari umuntu ugenda areba ukuntu ngo ibyapa ngo munyemerere ngashyiremo ngo ukuntu ngo hari umuntu ugenda uvugurura ngo ibyapa ngo mu muhanda ngo agenda areba ngo buri mwaka uri mwaka ntago ari umuntu umwe ugomba kureba biriya bintu abantu bakora imihanda abantu bashyiraho ni byiza ko inzego nyinshi zikorana kugira ngo habe hazemo n'abakora amategeko y'umuhanda aba traffic lawmakers sibyo n'ibindi n'abivuga gutyo bagomba kujya bakavuga ati sibi bintu koko warebye nibyo kuko hari ibintu byinshi cyane nababwiye ko ari umuzingo mu muhanda bitari byo ibintu banyihanganire mbubwize ukuri dusasize ibintu hagomba inzego zitandukanye abantu bakicara hasi bakajya hamwe barangiza bakavuga ati ibi bintu byanditswe hano muri kaburimbo ibintu biri hano ese koko nibyo imitwe itandukanye kuko byinshi nk'ingero uri kuvuga n'izihe ubwo ngubwo reka ngo ngo urugero nk'ubu umunyamakuru wanyu wagiye hari Rusizi yavuze ngo hari ahantu ngo imirongo ya zebra crossing ngo yasibitse kandi iriya ntabwo ari zebra crossing dodane ntabwo ari zebra crossing n'uyu munsi abantu hagomba ubukangurambaga bwagutse nanone kugira ngo abantu bamenye amategeko y'umuhanda kuko ntago dodane ari zebra crossing ntago zahandi ubona dodane abantu kuko harimo imirongo ntago ari byo n'uyu munsi wenda muzareke tube kumwe na traffic n'icyo tubisobanure nk'ubira bavuze ngo yarasibitse ariko gusibika kwayo suko abanyamaguru bagomba kwambukira ahubwo ni ukugira ngo uje yitegure yuko umuhanda ugiye kuzaho ikindi kintu inegalite de source hagiye kuzaho ikintu ki akantu k'agasozi urakoze cyane agasozi ariko ntago bivuga yuko ntabwo bivuga yuko abantu bagomba kwambukira hariya n'urugero ngo hari ruri hafi cyane twari dufite mu kanya none hari abantu bashobora kuba batekereza gukora ubushakashatsi bafite ibitekerezo byinshi nk'uko watekereje imyaka hafi 2021 bishyize hanze ubona nk'abantu bafite biriya bitekerezo bahura n'izihe mbogamizi zo kugira ngo ibikorwa byabo bibashe kujya ahagaragara imbogamizi yonyine ihari ni n'ubushobozi bwo mu mufuka ibitekerezo birahari ibitekerezo byinshi birahari uretse ko nagiye muri ubushakashatsi nagiye nza gusanga we hari ahantu bagenda batera inkunga abashakashatsi mu nzego zitandukanye tuvuge hari ibigo bya leta hari za NIRDA hari za cya kigo cy'ubumenyi n'ubushakashatsi n'ikoranabuhanga harahari ariko ikintu cya mbere gihari nuko abantu ibitekerezo birahari ariko imbogamizi n'ubushobozi n'ubushobozi cyane kandi wenda no kutamenya aho abo wakwisunga abo wakwegera kuko hari muri ibi ngibi narebye hari ibihugu byateye imbere mu kintu by'ubushakashatsi ntabwo bisaba yuko bagutera inkunga ari uko bamaze kubona yuko kuko hari abantu bafite mu mutima wabo yuko cyangwa se mu byo babona ko batera inkunga inkoko yavuye mu igi aho gutera igi utazi ikintu kizavamo igi rishobora kuba irihuri igi rishobora kuzameneka igi rishobora kuzagira gute hari ibihugu bitera inkunga inkoko guhera mu igi mu iturago kugeza ibaye inkoko mu gihe hano abantu bamwe bafite mentalite sinzi uko nayitamo imyumvire yuko bagomba gutera inkoko nakora gutera inkunga inkoko puraye ubwo banza ugende ukore puraye ugore ikibuti cy'inkoko uyuzuzemo tuzaza tugutera inkunga ora ibyo bintu birakomeye cyane wazigeraho gute se umuhanzi nkunda cyane nyine ntabwo wazana uruhare rudahere ku masoso uvuga ariko ntiriwe n'icyo kintu nshaka kuvuga navugaga nti nanasomye nsanga hari abantu bareba igitekerezo burya n'iyo utagera ku nshingano wari wariyemeje niyo wa feyiringa abantu bamaze kubyumva
hari ibintu byinshi bisigara mu mutwe wawe nje ndeba kuri za YouTube n'andi mu bushakashatsi butandukanye nkabireba nkabona ibintu nagiye nyura mu shakashaka bidashoboka ariko nkavuga ni uyu muntu nubwo ari muri iriya nzira afite ubumenyi bwinshi agiye gusigarana tugane ku musozo rero niki wibushakashatsi wabumuritse ushyize ahagaragara hagiye gukurikira hiye ikigiye gukurikiraho mu byukuri gusa reka nkiremo akantu mbere yuko dusoze inje ndeba imodoka zaguye nyinshi zaguye n'abantu bapfuye ntari nabirangiza numvaga mfite ikintu urundi bavuga ngo nakango normwa kubera ko nkumva mfite nka rogre mfite uyu munsi ubushakashatsi ngiye mbushyize mu batwumva bose ku nzego zose ubu ngiye muri njye ikamyo niyo ngira kugwa ikagira iki abo yihitana cyangwa se gahitana n'ibintu kuri nge zakarabye mu maso ya rubanda ko ku mutima ntago nzongera kumva afite ibwo ngo ariko kuki nta kintu nkora kandi nzi ko bira bintu bishoboka nabibwiye abantu benshi ntibabyumva muri bwa buryo nakubwiraga bwo gutera nyine inkunga ya yindi inkoko ku rutigi ariko uyu munsi ndi kumva nkeye kuko igikurikiraho nuko byakwaguka nkuko abantu bari kubyumva nkuko bigaragara ukavuga ati iri hame reka turigere ninini noneho bano bantu n'ibintu ntibizongere gutikira ndifuza rero ko faze cyangwa se igikurikiraho ari uko byagenzurwa byamara kugenzurwa bigahabwa uburenganzira bwo kugira ngo production ari inye umuntu yita ngo iki production ari inye kuko bikorwa ku bwinshi bikorwa ku bwinshi nabo bantu bakabona akazi nabo bantu ntibapfe n'ibyo bintu ibintu byose bigatungana umutekano ukiyongera hari umuntu mbajije ngo hari ibintu abonye kuri Twitter yawe wabigendanye na Ferruges ku gishushu sinzi ntago nsobanukiwe neza ngo wabigire neza Ferruges ni muri bwa buryo nyine bwagutse gagutse nzababwira tuzagira no yindi bihe bitandukanye turamutse diturambura tuzava hano tugiye nko kuri sekitere yo kuri ngoma nkibabwira no kuvuga yuko hariya nakamwe nanditse nagatonyanga gatoya muri mu bintu by'umuhanda ariko menya ibintu wenda urabisiraho menya ibintu ubona ari ibyagiho kera bikigendaho nkuko hariya amategeko bavuguruye yo muri za nyuma ya 1911 yari agikoreshwa reka ngiye kuguha ingero ebyiri njyewe ndi ndajwe ishinga ni n'umutekano mu muhanda cyane buri munsi mbona ibintu ngiye kubanza gusobanurira ibyo bya Ferruges ngo n'urugero rw'iminsi itatu ishize cyangwa ine rw'ikintu kitari cyo kubera ko abantu bashushanya nk'ibintu byo mu muhanda ntago ari abantu b'amategeko y'umuhanda kuri ku gishushu iyo uva i Nyarutarama ugana kuri Convention Center iyo uri gukata Ferruges iraguhagarika noneho abari kuva kuri Convention Center baza ku gishushu nabona ko baza ku gishushu bagana i Nyarutarama bakaba bari gutambuka nta handi hantu ushobora kunyura umuntu ujya kuri Convention Center ntashobora kubangamira abajya i Nyarutarama ariko abava i Nyarutarama ntabwo bagenda nidaza kwikoreka twita icyo traffic police yasubije ntabwo icyo gihe bari Ferruges noneho ngiye nkavuga nti ese nk'uko hatsi icyatsi cy'abantu bava kuri Convention Center ntabwo ite haka n'icyatsi cy'abantu bajyayo kubera yuko ntabwo n'ubundi ariko hashobora kuba habarimo nk'umuhondo ntabwo bihoraho se bihoraho ushaka ko tuzagendana ibyo bintu byose nkabikwereka urundi rugero nkubwira kuvuga ngo uravuze uti ni ibintu byo mu 1900 ngiye kuguha umuhanda mushya uva kuri Convention Center hejuru ugana kuri Rwandex urabona ahantu hahanamye cyane umwe ugana kuri Rwandex undi ukajya aho bita mu myembe ntabwo numva uyu munsi ukuntu umuntu yafashe imirongo ayivana hejuru ayinjiza mu muhanda principal twawita ngo iki
route principale umuhanda mukuru urakoze cyane afata imirongo yo muri route secondaire umuhanda secondaire route ishamikiyeho umuhanda ushamikiye ku muhanda mukuru arangiza afata imirongo yahariye ayinjiza muri wa muhanda ku isi ya nyagasani muri kodora route ziboneka zitaboneka ni ibintu bidashoboka iyo mirongo imeze ite se ya mirongo iyo mu muhanda gatatu wowe wambwiraga ngo ibyo bivuga 1900 ibyo bintu byakozwe ashize nk'iminsi ine ngenda bikurikira nkanandika ibi bintu rero hano byuzuyemo ibira bintu byose nicyo nashaka kuvuga uyu munsi wenda hagiye habaho ko nta muntu ubunganira kamuvuga kubunganira ibyabaye ntago wenda ndibuze kwaveba cyane ariko ni hagiyeho imitwe itandukanye ifata ibyemezo kubimenyetso biri mu muhanda siribuke ano kuvuga rero ko hari hari ibindi ruko abantu wenda batasobanukiwe amategeko bihari n'ubundi nabyo bikwiye gukosora kudosobanukirwa amategeko urabivuze cyane ndugo ndagenda mvuga uduce dutandukanye ko ni byinshi ni ari abantu bagenda mu muhanda ari abatwara imodoka ari abashushanya birasabwa yuko habaho nizo mpanuka kugira ngo zirindwe nuko hari n'abantu numvaga kuri televiziyo mu kanya baba complain niki ko bavuga ko hari ibyo batishimiye ari byo batishimiye ubwo ntago uhita biza ako kanya ari byo batishimiye ariko ntibabyishimire kuko bataza amategeko mu muhanda umuntu aravuga ngo bashyireho ibyapa ahantu hose rega burya ntago washyiraho ibyapa si ukageza hehe ko hari ibyo amategeko y'umuhanda code de route ibiteganya ko niba utahasanga icyapa uzagendera muri 50 cyangwa se muri 40 niba upakiye imizigo mu nsisiro urabikoze cyane mu nsisiro 50 ku muntu udapakiye ku modoka zidatwara abantu n'ibintu na 40 ku bantu niba ukavuga ngo ntabwo baramfashe ngo basanga ngo nta cyapa gihari ariko ko dodora rutira hari amategeko y'umuhanda arahari bo gura mikoreka ni byinshi cyane bikwiye gukosorwa ni byinshi cyane nimbabwira ngo ni byinshi cyane mwumve yuko wenda nta muntu wigeze ubikunda ariko se ikibazo wenda twari tuvuga ku bushakashatsi ariko kuri icyo kibazo cyo kuba hari ibyo bintu bitagenda wenda nizongera ubutanga hakorwa iki urabona bipfira he kugira ngo abantu basobanukirwe n'ibintu kuko buri munsi iyo atari umuvugizi wa polisi ku ishami ry'umuhanda aba ari CP Bosco Kabera ari kuvuga ati ibintu bigendanye no kuwa mbere ushize twaramwakiriye ati ibintu bigendanye n'umutekano mu muhanda abantu babyumve bazadutuka bizajya guteka bagomba kubyumva ko uwo uri kuvuga ati ahubwo abantu ntibasobanukiwe n'amategeko y'umuhanda ntibazi n'ibyo barimo ni kuvuga ati mpangakishijwe n'ibirebana n'umutekano w'umuhanda kugira ngo iki kibazo gikemuke abantu bagende mu muhanda bavuga ati twese turanyuzwe ari polisi iranyuzwe ari abaturage baranyuzwe umutekano w'umuhanda urahari hakorwa ikigo ikintu kigomba gukorwa kiragute cyane guhera ku mwana uri muri mashuri y'incuke kugeza kuri twebwe n'abandi buriya hagomba kubaho ikintu cyo gusonera abantu amategeko y'umuhanda kuko amategeko y'umuhanda yanditse n'umukara ku mweru ni ibintu biri neti ni ibintu bizwi ku buryo ntago abantu bakagombye kubavuga ngo ariko urabona ngo ubigenze gutya ariko amategeko arahari ahuza abantu bose harabura ubumenyi buhagije cyangwa ubumenyi bwimbitse abantu bakabasobanurira iby'amategeko y'umuhanda cyangwa se n'ibigomba gukosoka kandi byinshi nabyo bigakosoka ese uko kutamenya aya mategeko y'umuhanda usibye kubatwara ndetse abanyamaguru n'abandi tekeza ko ari byo se bigira ingaruka zitera impanuka zitandukanye impanuka si impanuka gusa no gucibwa amafaranga hato na hato kuko urugero muranyanganira mbivuge hari igihe umuntu akora nk'ikintu yarangiza mu muhanda ntamenye niba akoze ikosa nyine batakoze ikosa ntamenye niba akaba yaravuga ati babyeyi nimumbabarire ariko se wakoze iki njye numva umuntu akarampamagaye kubera ko barabizi neza ko ndifuza akantu ushaka gushyiramo ndifuza ko kusaganira n'abantu kugira ngo nongere ngejuru aho ndi ndifuza umuntu twazaganira biriya bintu nibura undenze nkavuga nti ndungutse sinzi abantu bitwa ndungutse muri abandi ndungutse noneho akanjyana ku rundi rwego aba
abantu baba bari gutwara abantu yarambajije nadi ikibazo cy'impanuka n'impanuka nazo zirimo ku bintu bituma abantu batazi amategeko amategeko umuntu none se niba mu bintu nanditse ndi kwandika ni byinshi wenda tubwe ndaguha umuntu aragenda ikamyo nicyo bita ni kategori z'inyongera ni ikiciro cy'inyongera ku ruhushya rwo gutwara imodoka barabonye mbere kuko ushobora guhera kuri A cyangwa se kuri F cyangwa kuri B noneho nyuma ugakorera kategori z'inyongera igiciro by'inyongera bita kategori supplementaire uyu munsi iyo umuntu agiye mu ishuri yagiye kwiga ikamyo buri ushobora kwiga ikamyo warangiza ukabona permis mu gitondo batitwara ikamyo ntago bigomba kubahuguriya njyewe nakoze iminsi myinshi nkora amasaha yo kwiga ikamyo kugira ngo nuzuze numve njye nujuje ibintu nzi kubyerekeranye na kategori supplementaire mfite zose ariko mu bintu nyine bavugaga biteza impanuka abantu bazi ko umuntu ashobora kubyuka agakorera permis akayibona yarageze mu gitondo akajya mu ikamyo agatwara ntako mu byakagombye kugenda kuri bigomba kumera ubwo byenda tuzabiganira ni byinshi mu bintu nanditse byakabaye bimera nk'umuntu utwara indege hari ibintu indege ntushobora kuvuga ngo umunsi wamenye gutwara indege ngo uhite ujyemo ngo uhite utwara wenyine hari icyubahiro uri pilote mine pilot na copilote ukagenda umbwira uti gabanya altitude gabanya umuvuduko dufite uburemere ubu n'ubu dufite ibi n'ibi bituma utari buze kugendera mu mavitesi aya nayo nibyo wambwira guti ese koko abantu kutamenya amategeko y'umuhanda bituma bongera impanuka ngiye nongeraho ko bongera no gucibwa amande ariko amategeko y'umuhanda kutayamenya bituma haba impanuka nyinshi cyane nibishaka reka tugushimire ku mwanya waduhaye dushimire ubwo dutegereze ibizava muri ubwo bushakashatsi turebe ko bishobora gutanga umusaruro tugushimiye cyane ku mwanya waduhaye n'imbaraga utanze ku gihugu yego murakoze cyane kandi ndifuza yuko ntago ngiye nzitumira ariko muzampa umwanya mbabwire ibi bintu ibyo bintu nabonye ntabwo ariko hari n'ibitarimo hari n'ibitarimo muri code dorarute yakagombye kuba birimo nk'ibiki nubwo twari tuganye ku musaza kuko hano ndimo ndakira ubutumwa abantu bari kuvuga ati ibyo bintu wabitubwiye ni ibiki twumve uko bimeze ese buriya reka mbahe nk'urugero nabonye mu bintu zebra crossing inzira z'abanyamaguru nabonye ukuntu abantu bahagarara nadia yabivuzeho ati ese byaba bituma haba impanuka kuko kutamenya ko dorote umuntu urahagarara kuri zebra crossing warangiza agatangira kukuvugiriza amahoni agatangira yaba yanarangaye akahita kugonga kubera iki nta kimenyetso yabonye yuko hari impamvu uhagaze uhagaze uri inyuma yawe hari umuntu ugukurikiye akajya kubona ukabona urahagaze mu muhanda hagati kuko urabyemerewe kugira ngo abanyamaguru batambuke se si cya kibazo cy'imihanda mito nyine ya hamwe na hamwe ituma abantu bagenda bashoreranye utabasha kumenya ibibera imbere ajyanyeho nashakaga kuvuga niba umuntu atabonye niba nadia ankurikiye atabonye ibiri kubera imbere njyewe nk'ubu hari ikintu nashyize nikoreye uyu munsi nabonye hari abandi bantu bagenda bafatiraho bakanamo bakabikora batyo shyiramo double indicators feuille de détresse y'ama kirinyota abiri kugira ngo nerekane yuko hari ikintu kitagenda hari imbere ariko ibyo ntabwo byanditse muri code dorarote y'u Rwanda nta n'indi code dorarote ndabibona kirinyota se iyo umuntu ageze ikibazo ntazi cyane ariko ku zebra crossing ntabwo ari ikibazo cyatuma uvuga ngo none se harabora se cyahakemurwa gute kugira ngo nyuma amenye ko hari zebra crossing aha nibyo nyine nkubwira ngiye binshyiramo double kirinyota iyo umuntu atari ba bantu bamenyereye kwagresa abantu mu muhanda
gushaka kubaho ubutaza ntavuze ibone naho urategeza akavuga ati se niki kitagenda hari ahubwo se iyo harimo ayo matara nyine yerekana ko hari ikibazo by'umwihereko kuri ba bantu bahita batagira kwishakira inzira sibyo byateza akavuye niki kuko iyo umuntu abonye ari amatara atekereza ko imodoka hari yahagaze hamwe ari ahawe ho gushaka hunyura avuze ikintu cyiza cyane iyo ubonye ari amatara nta na rimwe ushobora guca kuri iriya modoka kubera yuko ngiye kubaha urugero iyo ugiye kunyura ku modoka ushyiramo kirinyo hano iwacu tugendera iburyo ushyiramo itara ndangacyerekezo ry'uko ugiye kudepasa ugiye kunyura ku modoka ese undi nawe azaza nawe akudepase urumva nawe azategereza yuko umuhaye warning yuko hari ugiye kugenda noneho uramubwiti ari hano ari na hano bose urasubijwe ngwicyo gihe hagarara aho agomba gutegereza akareba ikintu kitagenda noneho yabona koko yamara gushishoza niyo mpamvu noneho bagonga abandi nk'abamotari ujya ubona bo bahita umumotari yurutse kuncaho umudamu ahetse umwana aramuhutaza kubera yuko nashyizemo double indicators mvuga nti hari ikintu kitagenda rimwe na rimwe mvanamo n'akaboko ibyo se byanditse mu kodora reka tugushimire ibyo byose nibwo nibizagenda bikosorwa n'ahandi harimo ibibazo mu mategeko y'umuhanda n'ibikorwa byose by'umuhanda kugira ngo polisi nayo irakeneye ko abantu bagenda bubahiriza amategeko y'umuhanda kuko ubushize twakira akabera rero twamaje ko abantu bari kwinubira ko polisi yahindutse polisi iri gushaka amafaranga cyane avuga ati ntabwo dushaka ati bakurikiza amabwiriza ayo mafaranga yabo ntayo dushaka nibyo turagushimiye cyane niko bisanzwe Andre warimo tugaragariza ibigendanye n'ubushakashatsi yakoze kuri feri ngoboka ari gukoresha umwuka turagushimiye cyane murakoze cyane reka noneho twerekeze gato mu isiganwa ry'amagare muri Tour du Rwanda turebe ku munsi weje ukuntu byari byifashe turagaruka mu kanya